Urwanda ku isonga mu kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Ibi byabaye umusingi w'iterambere rirambye ku bagore ariko no ku muryango nyarwanda muri rusange. Nubwo bimeze gutya, haracyari intambwe igomba guterwa ngo umugore agere ku rwego rwifuzwa. Umuryango duhozanye wiyemeje kuba ku isonga mu kugira umugore ubereye u Rwanda. Umugore uteye imbere, umugore uri mu nzego zifata ibyemezo, umugore ugira uruhare mu igenamigambi ry'akarere niyo ntego umushinga Women Promoters of Accountability, uruhare rw'abagore mu bibakorerwa, ushyirwa mu bikorwa n'umuryango duhozanye ku nkunga ya Kevin Atiri Kevina, waje ugamije kugeraho mu turere twa Gisagara, Nyanza na Huye. Umushinga uruhare rw'umugore mu bimukorerwa utera inkunga na Kevin Atiri Kevina, ufite intego yo kuzamura imyumvire ku ruhare rw'umugore mu bimukorerwa, gukumira amakimbirane mu miryango, gufasha cyangwa se guteza imbere umwana w'umukobwa kugira ngo abashe kumva ko afata ibyemezo mu bijyanye n'ubukungu ndetse no gukumira ihohoterwa. Ukorera mu turere dutatu, aka Gisagara, Huye ndetse na Nyanza. Ni umushinga uzamura abakobwa 120 babyariye iwabo, imiryango 120 ibana mu makimbirane ndetse n'abagore b'abahinzi baciriritse 120 muri utwo turere tumaze kuvuga haruguru. Ku ikubitiro, umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa wiyemeje guhangana n'ibibazo by'abangavu baterwa inda zitateganyijwe. Aha wakoze ubujyanama binyuze mu nshuti z'umuryango, maze ababyariye iwabo bafasha kwisanga mu muryango nyarwanda aho mbere babaga bafite ipfunwe ndetse bamwe na bamwe bagatotezwa. Ndabyara noneho nyine bakajya bamira, bakajya bashaka kumbwira nabi, ariko nyine nyuma baje kubyakira bakaduhugura, bakadubwira uburyo natwe dufite uburenganzira iwacu, ndetse baduha n'inshuti z'umuryango zikajya zituganiriza, zikaganiriza n'ababyeyi, zikababwira nyine ko tutarabuzwa uburenganzira mu rugo, ababyeyi baza kubyakira. Uburenganzira bw'umwana, ukamenya ko wamwandikisha mu irangamimerere, ukamenya ko umugurira mituweli. Mu mudugudu wacu namaraga njye njyenyine n'ababyara iwacu, sinajyaga njya no gusenga, nari naraheze mu bwigunge. Nkumva sindi umwana, nkumva n'uwo nabyaye se azaba umwana, kuko mu rugo berekaga abana tugira nabi. Ndashimira duhozanye kuko yanyweye mu bwigunge. Ubungubu njya no gusenga njyayo ahantu hose njya mba numva nta soni mfite, no mu isoko njyayo nkacuruza inyanya, babashije kumpa igishoro ndacuruza. Nyine nikura mu bwigunge, ubungubu nta kibazo mfite rwose, ndashimira. Amahugurwa ajyanye uburenganzira bw'umwana, gukumira ihohoterwa, ayo ni amahugurwa babonye. Amahugurwa yo gukora imishinga iciriritse barayabonye, ntekereza ko ari naho bakuye ibitekerezo byo gukora amatsinda. Hanyuma andi mahugurwa bagiye babona ni amahugurwa atari igihe kirekire, ariko kumenya kuvuga ngo ni ibihe bibazo by'umwihariko umugore n'umukobwa ahura nabyo, hakoreshejwe igikoresho cy'isuzuma cy'itanga rya serivisi aho batuye. Ababyariye iwabo bari mu mashuri, umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa wabafashije gusubira mu mashuri. Uyu munsi bafite icyizere cy'ejo hazaza habo heza. Yiga mu mwaka wa kabiri ndaharangiza, ndajya mu mwaka wa gatatu. Ariko iyo nagira dosanye mbona narivuye, kuko bwa mbere nkijyayo najyagayo abanyeshuri bakamvuga bakanuka, nkavuga ati se kuko ndi kujyayo bari kunuka kugira gute, banseka bamvuga ibiti, ariko bakanga bakagumya bakangira inama ati wowe komeza ushikame byose bizarangira. Ubu mu mwaka gatatu nabwo nizeye ko nzarangiza nkakomeza nkajya mu wa kane mpaka ndangije kwiga. Imiryango yagiraga amakimbirane iwabo, umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa nabo warabegereye, maze bafashwa kuyasohokamo. Uyu munsi bavuye mu makimbirane, ahubwo bafatanya mu kuzamura imiryango yabo kubera ubujyanama bw'umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa waduhozanye. Amahoro twigiraga duhana mu rugo, ari ku byerekeranye n'imitungo, ari ku byerekeranye n'imibanire, ugasanga nyine turabikora mu buryo butanoze, tutumvikanyeho, tudahuza. Naterwaga kenshi nuko tutajya inama, umwe yabona amafaranga namubwira ngo dukore iki, ntabwo negeka akayajyana mu kabari. Ariko kugeza isaha iyi ngiyi iyo yabonye arayazana tukayapangira, ubu twari mu nzu itahomye itagize, ariko inzu twarayikoresheje, iyo yabonye arayazana, nanjye nayabona tukayazana, tukavuga ati aya mafaranga arakora igikorwa runaka. Amakimbirane twari turimo yewe nari naraharitse umugore,
navango narindaya muri makeye umve ngo ubwo kuba byageze mu buyobozi byari birebire aho numvaga nshaka no kumwibuka numvaga nyene ndumva afite ubwoba numva nta mutekano ufite kuko n'uwo mugore yari yaramparitse araza kwasanga mu rugo kwankubita wazanye kutumenya niyo mivurungano kuko wazanye ufite abafashamyumvire yashyizeho duhabwa amahugurwa tubasha gutenda njye nahise mbasha kumva nyine kundi umunyamafuti numva ibyo kwihagaraho mbivuyeho fatiwa mpita mfata umwanzuro wo kuva mu byo ndimo yabaga yasinze nta n'ikintu yazanye mu rugo ari igihe byose wabyishakiye bikaba ngombwa uko nyine twese duhita tugira umujinya tugatangira tukarwana hasi hejuru byari bikomeye cyane duhozanye iradufasha turiga tumaze kwiga icyo nakuyemo naje gukuramo ko ngomba kugabanya ubusinzi mu rugo naho kugabanya ubusinzi mu rugo nkabasha kubaka munsi nabigezeho njyewe ikintu ushimira duhozanye mbere na mbere ni uko yabashije kwigisha umugabo wanjye akabasha kugabanya inzoga yego si yayiretse burundu ariko urebye nk'inshuro nyinshi yayinywagaho n'amakimbirane akiyongera ariko ubungubu duhozanye ikimara kutwigisha cyane ibintu rwose ni amahoro ubu barataha kambwira tese sheri turateka iki umva ntiyari akinyita sheri ariko ubungubu ni sheri shushu nyine mbega ubungubu umva ni amahoro mu rugo nyine naba nanyweye nako kagwa noneho nkumva mbaye umusazi burundu nafata n'ifuni nkamwica njyewe ubwanjye ariko noneho rero ubwo ngubwo mbona inshuti z'umuryango ziraje baratwigisha ariko bakajya baza kudusura njyane iyo bataza kuzitegeye ntabwo mba nkiri kumwe nawe nari navuze ntindasezera ngende njye gucumbika mfata inzu yanjye ibyo bagezeho nyuma yo kuva mu makimbirane ni urugero rw'ibishoboka mu muryango uzira amakimbirane tugashima duhozanye rero kuko batwise ku itegeko rigenga umuryango ndetse ku bijyanye n'impano n'izungura ndetse bituma banamenya neza ko kubana byemewe n'amategeko ari inshingano zabo nk'abashakanye hariho cya kindi mwumvise ko hari imiryango imwe yahise ifata umwanzuro wo kubana byemewe n'amategeko n'ubu aka kanya turi gutya hari n'indi miryango n'ubundi irimo yitegura cyangwa irimo itegurwa kugira ngo ibashe nayo kubana mu buryo bwemewe n'amategeko mu buryo bwo kurengera bwa burenganzira bw'umugore n'umugabo ndetse n'uburenganzira bw'umwana muri rusange ku bw'itegeko rigenga umuryango babashije gusobanura abagore bakoraga ubuhinzi buciriritse nabo baregerewe ngo batere intambwe bave ku rwego rumwe bajye ku rwisumbuyeho uyu munsi bageze heza ngo twebwe bamutwara sibo harimo uwabaye uhagarariye ba mutima w'urugo harimo ndetse n'abifitiye icyizere cy'uko n'igihe kizaza bashobora no kuyobora umudugudu aho niho twashakaga ko icyerekezo cy'umushinga wacu kigana barahura bagahabwa amahugurwa nyuma y'amahugurwa bakiha umwanya wo gutekereza ngo nyuma y'aya mahugurwa tuzongera duhure dute bakayiha gahunda yo kuvuga ngo reka dukore amatsinda yo kubitsa no kugurizanya adufasha kwiteza imbere ubuhamya bwabo bubivuga buranguruye kuko bateye intambwe igaragarira buri wese nyuma yo gufashwa n'umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa ubwo nkodesha umurima w'ibihumbi bitanu mpita mpingamo inyanya uyu munsi tuvuga nambasha kwishyura abana bararya n'abaturage bararya bakambaza tese wavanyeho amafaranga ko twahoze tuzi ko ucinshura nirakareka nabonye ahantu mu bihumbi makumyabiri naragiye mpita mbihingishamo umurima w'amashaza mu mashaza naragurishije nkuramo ibihumbi ijana maze gukuramo ibihumbi ijana ndagenda mpita ngura ingurube ebyiri z'ibihumbi mirongo itanu yego kandi ahasigaye ngura amasaka ubu ndapima n'ikigage ibihumbi mirongo itanu ndagenda mpita nguramo imbuto y'amashaza y'ibihumbi makumyabiri na bibiri saruye nakuyemo ibihumbi ijana na makumyabiri mpita ngenda n'abo mu rugo tujya inama duhita dukoresha inzu yacu twari dufite idafite isuku yego duhita tuguramo intebe tuzishyira mu nzu ubu tubaha neza njyewe ntaraza muri iri tsinda nahoraga rwose nigunze neza nigunze cyane ariko bamaze guhura n'abanyamuryango tukegerana umwe agenda aganiriza undi ubu nyine mbasha kuganira n'abantu nta kibazo ngira ubundi nahoraga n'umuntu akangati se uri umusazi warasaze
abaranganiriza tribumura nta kibazo zagira tuzatukuba hafi nuko nyine byaje kungendekera nsigaye numva nta kibazo mfite mba numva nkomeye mbega muri gye nkumva nta kibazo mfite yewe dohozanye iza yasanze ndumuntu utajijutse mu mutwe kandi ntacubura no gutinyuka naba mfite n'ikibazo ku icyo kibazo natinyuka kujya mu buyobozi ngo mbe nta kibazo tumaze kwizigama amafaranga miliyoni n'ibihumbi 12 dutangira mbese duhozanye yaraje baradukusanya muri make turaterana nk'abadama bo mu cyaro abagore bo mu cyaro b'abahinzi ubwo barangije rero bagenda baduha ubufasha bwo kwizigama mbese umugabane shingiro turangije rero natwe baraduhugura dufata ingamba yuko itsinda ryacu dukwiye kujya natwe twizigama ubwo rero twahereye kuri utwo dufaranga duke kuko urumva abagore bo mu cyaro baba ari nta mutungo bafite twari tugitangira nuko ubwo twizigama amafaranga 300 buri cyumweru hanyuma rero tukanagurizanya ubwo rero iyo umaze kuguza ugenda uzana inyungu n'undi akaguza akazana inyungu ayo mafaranga yose niho yagiye aturuka muri te tumaze guhugurwa mbona abadamu bagenzi banjye numva ndaruhutse numva ndishimye noneho baduhugura ku byerekeranye n'igenamigambi n'ibintu byo kwiteza imbere ndagenda ndavuga ngo reka ngende ndangure icyate cy'imyumbati narayikuye mu gihe mu kwa 7 nkuramo amafaranga 170 twateye intambwe uburebye uko twatangiye ukareba naho tugeze ubu nta kibazo dufite twatangiye turi abakene nta mudamu wigurira igitenge nta mudamu ugira ijambo mu rugo ariko ubu dufite agaciro kubw'itsinda twiteza imbere duhazanye yabigizemo uruhare rwo kutwegeranya iratujijura ishyiramo uruhare rwo kugira ngo tumenye n'ubuyobozi aho umudamu arenganiriwe amenya aho ajya kurenganurwa imaze kuduha amahugurwa ku ngengo y'imari nyine twahise tumenya n'uko tuzayatuma baraye amafaranga njyewe muri njyewe naratinyutse icyo ni icya mbere menya n'aho mbariza ubu inzego zose ndazizi byaramfashije ntange ubwanjye sinabashaga no kwishyura mituweli mituweli y'abana narayishyuye icyo ni cyo cya mbere ntabona ko nanakeye ndanakaraba mbese njyewe ntarahura n'umuryango waduhuzanye nari umugore witiwe kandi wa mugore numva ntajya mu nama nama nk'akazi kangwa ariko sinzijyemo ntajya mu muganda mbese ntitabira gahunda za leta yewe ubwanjye numva ko umugore ari uguhinga yamara guhinga akicara mu rugo nibyo nta no kuvuga ngo kuzigama ariko hongereye mu muryango waduhuzanye mbere na mbere icyo nyishimira yanyubakiye ubushobozi hanyuma nimenya kwizigama sinari nzi kuzigama aba mpingira igihumbi ubwo nkakijya kikarangira ariko ubu mpingira igihumbi ntazigama nari ndi mu nzu itameze neza itagira agacanga itanguramo imifuka 2 ya sima y'ibihumbi 20 n'abafundi nyine 2 umufundi umwe n'umuyede inzu yanjye imeze neza yego si cyane ariko mvuga ko mu minsi iri imbere dukomezanyije naduhozanye ibintu bizaba bimeze neza uyu munsi ndashima rwose duhozanye yarantinyuye menya kugenga imari sinagengaga imari ndatinyuka ubu byonye ko kuba ntanajyaga mu nama cyane nk'ikintu gishya nanone cyajemo mu gutinyuka kwanjye numvaga bavuga biriya byo kuvuga ngo ejo heza ejo heza se nkumva sinzi ibyo ari byo ubu natangiye no kwizigamira muri ejo heza rwose umuryango wa Kivina baduteye inkunga nta kibazo twagize mbega ntako tutagize yaradukoreye yaratwanditse yaduhaye amafaranga turahinga abari boroye bariyunguye abahingaga babonye ifumbire ubu nta kibazo urakoze cyane saa ngako mu kugera ku bagenerwabikorwa umuryango duhozanye mu mushinga wawo witwa uruhare rw'abagore mu bakorerwa wafatanyije n'inshuti z'umuryango nk'urwego rwegereye abaturage ngo intego zigerweho ku gihe ariko kandi n'ibikorwa by'umushinga bikomeze gusigasirwa no kugera kuri benshi baduhaye inshingano yo gukurikirana imiryango ibanye nabi baduha n'inshingano zo gukurikirana abangavu babyariye iwabo muri ubwo buryo turagenda tugasobanurira umuryango uruhare rw'umugore mu bimukorerwa ariko cyane cyane zimwe zirimo amakimbirane tuzisura kenshi 2 mu kwezi
ndetse n'ikindi gihe byaba bibaye ngombwa kumwihariko wacu tukabaganiriza hanyuma bakifasha ubwabo kugenda bashaka igisubizo cyo gukemura icyo kibazo. Abakobwa babyari iwabo tugahuza n'ababyeyi babo kuko wasangaga nk'umwana niba yarabyariye iwabo umubyeyi agahita muca mu muryango, ariko biba ngombwa yuko bose tugenda tubegera tukabafasha. Nk'uko mbere twajyaga tubasura batarabona amahugurwa, wabonaga yuko nta myumvire bari bashyikira kuko natwe nta bushobozi buhagije twari bwabona, ariko aho duhozanye yaduhuguriye natwe aho twavuye hari aho twageze, kuko hari ubumenyi twongereye. Mu byo twagiye tugeraho rero ku bufatanye na duhozanye, mbere na mbere n'ubumenyi twagiye twungukira kuri duhozanye, hari n'ubundi bumenyi twagiye duhabwa ku bijyanye no gukemura amakimbirane nk'uko inshuti z'umuryango zifite iyo nshingano yo gukemura amakimbirane agaragara mu ngo. Ikindi ni ukumenya uburyo umuryango uganiriza uburyo umuryango ugomba gucunga umutungo wabo kugira ngo ya makimbirane aturuka ku mutungo agire gute agende agabanuka mu muryango habemo amahoro. Mu kugera ku ntego z'uyu mushinga, umuryango duhozanye wagiye ugirana ubufatanyabikorwa n'abafatanyabikorwa batandukanye basanzwe bafite mu nshingano zabo kurengera umugore n'umwana. Aba nabo bishimira cyane ibyagezweho nyuma y'ubufatanye bwiza bagiranye na duhozanye muri uyu mushinga. Tujya kumenya ubundi ni duhozanye nyine yaduhuje ufata abafatanyabikorwa bakora ku bijyanye n'ubuzima bushingiye ku gitsina ndetse no kugira ubushobozi n'umugore. Banza baradukoranya, baraduhugura, batumya natwe ku bushobozi. Hano nyuma y'amahugurwa kumenya uburenganzira bw'umugore mu kwihutirwa no kwisanga no kubikoranamo, nyuma dushyiraho ubwo n'ihuriro ry'abafite ibikorwa ririmo inzego zose, ari inzego z'ibanze, polisi, RIB, natwe abafite ibikorwa bakora kuri ihohoterwa. Tukaduhura buri gihe tukareba se aho dukorera no muri Gisagara byibura amakesi yabayeho. Twese twaganira nyuma tukaza kubiha n'umurongo ku buryo kandi byinshi byagiye bikemuka kubera iki, kubera uyu mushinga duzanye ari gushyira mu bikorwa. Uretse abagenerwabikorwa b'umushinga, abaturanyi n'abagenerwabikorwa nabo bishimira cyane ibyiza uyu mushinga wagiye ugeraho. Aha babihera ku byagezweho bashingiye ku baturanyi babo bagezweho n'umushinga waduhozanye. Ndaza nkaterana n'abana tukizigama, nabona mfite ikibazo nkabwira abana, n'abana beza cyane nkabwira nti nimungurize 5,000 aho ngaho bakabimpa, ejo nkazongera nkabishaka nkabigarura. Ubwo tukagenda dufatanya gutyo nta kibazo dufite rwose. Ubuyobozi bwite bwa leta buvuga ko umushinga uruhare rw'abagore bimukorerwa waduhozanye waje ari igisubizo mu kubaka umuryango nyarwanda wubahiriza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye kandi wubaka ubushobozi bw'umugore. Duhozanye yadufashije cyane by'umwihariko mu gice cy'icyaro mu kwegera abagore bahari, kuko ari abagore ndetse abakobwa babyara iwabo hari ibibazo byinshi bagendaga bagaragaza, imyumvire iri hasi, ibibazo byabo byinshi bidakemurwa, ikibazo cy'ubukene, umutungo wabo usesagurwa udakoresha uko bikwiye. Ariko nyuma y'uko babegereye bakabaganiriza bakabigisha igenamigambi, uburyo amafaranga ashaka gukoreshwa, uburyo bashaka kuzigama make bafite, turashimira yuko ibyo byose bashaka kubigeraho kuri uyu munsi. Bamwagiye mu nzego z'ubuyobozi byatumye batinyuka kujya mu nzego zimwe na zimwe. Ikindi aho tubashimira cyane ni uko bateye intambwe yo gutangira kuzigama bakajya amafaranga make bazima byo bashaka kwiteza imbere muri iyi minsi. Turabashimira cyane rero kandi twakomeza kwizeza ubufatanye kugira ngo bakomeze guteza umugore imbere by'umwihariko kuko nabo bagaragara abagore bate mu gice cy'icyaro. Ibigezweho ni byinshi ariko intambwe iracyari ndende, gusa umuryango duhozanye uracyari mu ngamba gukomeza ibikorwa. Nyuma yo gusobanukirwa uburenganzira bwabo bafite ayo matsinda bahuriramo n'amafaranga bahuje n'iterambere bari kubona amatsinda bagezaho n'ubumenyi bahawe bwo kutakira serivisi mbi bahabwa no gushaka kugira ijambo mu bibakorerwa izo nzego z'ibanze no muri igenamigambi ry'akarere, tubona n'iyo duhozanye yari itagihari babagore ubumenyi bahawe na ya matsinda yo kwishyira hamwe bafite, byanze bikunze hari bazakomeza kugira umusanzu batanga mu kuzamura umugore muri rusange no kugira uruhare mu bibakorerwa, ari ko umuturage nk'uko Leta y'u Rwanda ishaka ko umuturage agira uruhare yaba ari mu igenamigambi, nabo ngabo nabo bazakomeza kugira uruhare byanze bikunze ntabwo bataha ngo
Duhozanye yiyemeje kugira uruhare mu kubaka u Rwanda twifuza. U Rwanda ruzira ihohoterwa, u Rwanda rwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Ibikorwa birakomeje kandi Duhozanye ikomeje imihigo.